uko rero bitinda bareba clientele mfise batangiye kumbwira ngo none se gajozine washize mikiyeri nanjye ndebye nsanga koko ngomba gushira mikiyeri mikiyeri ubwo ni iki buriya iyo utinyutse icyaha kimwe n'ibindi byaha byose urabitinyuka namukuru wa umva na mukururuza niba na se na nyina byose bizira rimwe famiye yo Chuti bakunzi ba Kwizera Yes TV twizere ko mumeze neza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye mu mpande zose z'uyu mubumbe w'isi aho muri abari muri Australia turabasuje abari muri Afrika abari mu Burayi abari ku mugabane wa Amerika zombi twizere ko muguwe neza cyane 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 diaspora y'abanyarwanda mwumvura ururimi turimo tuvugiramo turigiza amahirwe yo kubana n'uyu mubyeyi yamakuru mama Titi ndashimye Imana umeze neza cyane meze neza cyane abantu rero mama Titi amazina yawe ubundi nyakuri naya abantu wenda bagiye bakunda kukubona ahantu ndibuze kugaruka yego nitwa Msemingabire Josine ndi umudamu mfite umugabo mfite abana batandatu umukozi w'Imana Imana ishimwe cyane rero tugize amahirwe yo kukwakira hanyuma mama Titi abantu bakuzi cyane ibyumba hano kururiya musozi kurusumo aho abantu baza gusengera ubundi tunyuriremo gatoya abantu baza kuhasengera babaturutse hehe abenshi ego kurusumo abantu baza kuhasengera na abantu benshi batandukanye harabo mu gihugu muri byumba muri rusange muri Kigali mu mpande zose z'igihugu no mu mahanga abantu barahazi kurusumo ariko abantu bahazaga mama Titi agacyayi yajyaga kaba haya shawite kayabaga yateyemo nyine banywaga icyayi bakarya inkoko n'ibintu byose kandi baje kwiyiriza oya nako reka gusenga gusenga kenshi nibyo kwiyiriza ariko hari n'abantu basenga kandi bakumbirwa batanirije ngo rero nabahesha agaciro nk'abakozi b'Imana nanjye nkihesha agaciro nk'umuntu waje basanga ni kuvuga inzu inzu yawe iri hehe neza neza hariya ku kurusuma kugira ngo abantu bumve ngo gerageza gushushanyiriza abantu wenda bazaga hara ku musozi wenda nimba hari n'abakihaza kugira ngo bahite bumva location ahantu neza neza warutuye nabazaga kufata agacyayi abawagandizaga bo mwahitaga musengana hariya kurusuma ubundi kuri ura musozi dusengeramo urana musozi wacu n'uwacu bwite n'umusozi w'amateka n'umusozi papa wacu yawuguze kubera gukunda Imana atekereje neza y'Imana kubera ko nawe twajyaga tubimwinjizamo rimwe tugeze kujyana nawe gusengera ku musozi w'i Bugande ahagirira ibihe byiza arabikunda ariko ahanini ntabwo wenda ari cyo yari yabiguze yaguze agambiriye ariko nyuma yaje kongeraho ahandi kugira ngo noneho habe umusozi wo gusengeraho rero nari amazu yose asa nk'ari hakurya y'amazi hari hafi ya hose n'ahacu muri ibi bihe buno hari abantu bari kuza kuhasengera muri covid oya ntabwo bishoboka urahasengera bien sûr hari ani wanje nakuntu nahajya nyine nuko ngo ni wowe muntu wenyine rukumbi ubundi imana ijya kuvugana nanjye njya kumenya ibyaho urumva umuntu nibanga rye hari ani wanje mbese n'umusozi wanje nge nsigaranye wo gusengeraho nuko uvuga ngo abandi bantu bose ubu ngubu covid yarabaheje wowe niwe wibereye ku musozi cyane nuwasanga aho yagira ngo ndi kuragira ibiti cyangwa amabuye byanjye kandi ndi guhamagara Imana hanyuma mama Titi ni bihe bihe bidasanzwe wenda wibuka by'amasengesho byabereye hariya hafi yo mu rugo neza cyangwa se umuntu mu buryo budasanzwe wabonye ku musozi yenda sindi bivuga cyane ariko uri musozi ugendwa n'abantu boroheje n'abakomeye kubwo umutekano wanjye mumbabarira nuko ngo hari umuntu ukomeye wabuze oya barahuzaho wenda ubwo bafite uburenganzira wasanga binyabye ariko ntawe da nawe ariko mu gihe cyatambutse ubwo abandi basengaga bakomeye n'aboroheje barazaga bose imana ikavuga bose ikavugana nawe Mama Titi ufite ubuhamya bukomeye cyane bw'Imana yagiye gucishamo
cyane cyane ubwi Burundi ku bantu bakuze dusangizeho hariya mu bashinga ntahe byari bimeze gute Burundi narahabaye abantu murokore narakijijwe ariko naye nkiri urubyiruko ni numva mfite imbaraga nkuko abantu benshi bishuka ko hari aho bagera ntibagwe noneho majya ndu mukobwa ngirirwa ubuntu mbona amafaranga famiye yange iransupportinga njya gukora yo restaurant nabonye ahantu restaurant nziza hari ahantu muri hoteli nkuko ugendukishijwe wambara gatambaro oya nari ntarashyiramo gatambaro neza nari wa murokore w'umustari ariko ubaha imana ndagenda ngezeyo nokipa hano muri hoteli nkuko nguko nyiri hoteli akokipa amashambre ngiye nkokipa bar hora restora yakirokore iteka ibiryo bya kinyarwanda ibyamo amaji utu udushya two kwa nyirangarama n'amaji nikoreye amafanta ibintu nk'ibyo nyine bya kirokore ndahakora mbona clientele kuko ibya byose buryo abanyarwanda bafite ukuntu bakundirana Yahoo na Belvedere nizo modoka zakoreraga hari akenshi zazanaga abantu abaje ku Burundi cyangwa se abandi bantu baturutse ahandi abenshi bazaga ku munyarwanda ubaho ngaho akazi kararyoha nyine mbona amahera amahera ubwo ni amafaranga amafaranga araboneka hanyuma ariko uko amafaranga agenda aboneka nza kugira abajyanama benshi mbese nari nkijijwe ariko hari inshuti ntitandukanya nazo kuko niyo winjiye muri business ugomba kubana n'abantu bose kandi koko nibyo ngira inshuti rero inshuti zanjye zibonye clientele burumva barazaga bakurikiye ibiryo bakurikiye ibyokezo bihari kabisa ni iki wakundaga kotsa cyane amasamaki kuko nari narajyanye mucoma wo mu Rwanda abacoma b'abarundi bari barabizi ariko nyine urumva ibiryo byabo babumva ari ibyabo kandi urumva ko ngiye nafite cuisine y'ikinyarwanda bo bamenyereye kurya ubugari dushimba utuntu nk'utwo ngiye natekaga neza kuko restaurant yange yazagamo n'abanyamahanga bayitaga yitwaga Le Signol ase ntago wize nuko yitwaga turabirangije ntago nahinduye izina ryanjye ngo ndifate gutyo kuko n'ubundi yo hoteli nagiye gukoreramo niko yitwaga yari restaurant yari iri muri Le Signol hanyuma ubwo ni mu cye gice cyo mu Bujumbura mu Kabondo ahantu bita kuri Terre de Basket ubundi yafa ngo ni nyuma ya BGF BGF ni radio ya noneho nza kugira inshuti zanjye zarabakiriya barahakundaga bakundaga iyo cuisine bari bafite amafamiye yabo mu Rwanda turamenyana kubera inshuti zanjye zimwe zabaga mu Rwanda uko rero bitinda bareba clientele mfise batangiye kumbwira ngo none se gajozine washize mikiyeri nange ndebye nsanga koko ngomba gushira mikiyeri mikiyeri ubwo ni iki ni bibyeri bagomba kunywa bière baranyoshya shandu mu rukore nyine nange mbona amafaranga arimo araza kandi ubwo urumva ibiyeri byose nabishyizemo amarikeri bikiye kuko nararanguraga cyane birarangira nkajya nza mu Rwanda nkaza kurangura warage nkatwara akarusho ko kwa Nyirangarama nibwo kari kakigerwa ahubwo buriya sina yabimenya aba yarampaye nk'aga promotion ebana Burundi kabimenya umuntu wese akajya kugura karusho namanukanaga nk'amakarita arindwi ndumurokore rwose ni wageri naha ngase mu gusenga wakomezaga gusenga nahitaga mbumurokore wageri naho ukamurokora nukuri kandi abantu urubyiruko rw'inshuti zanjye rwahoraga ruza runshaka n'abakuze kugira ngo banshakemo amagambo meza yihumura turuka ku Mana Imana ikabyemera nkayavuga bigumaho gutyo nyine bwo buzima bubamo ariko naragendaga none nkajya gusenga
rusengero zaho umupasiteri wahaga haguruka aho nagiye hose hose kuko nta rusengero ruhamye nafashe nyine ngewe bundi nakundaga kuramya no guhimbaza nkumva nibyo binyuzuyemo rero ahantu hose nabaga nziko baramya neza kuko byamfashaga kumva ijambo ry'Imana narahajyaga yaba mu iteraniro rinini bakambwira bati ariko kw'Imana itwereke ku mukozi w'Imana kucyo udakora havuga ni nyine nibwo nkigeri no naho nanagura urimiro nibwo nkingeri no sindahuguka neza harutuntu ndimo ariko nzaza bikagenda bityo nyine nkababeshya ndabaragira nigumira mu byange bya byeri nibindi nagera mu Rwanda nkagumurukore gihe kimwe rero ari kuko nazaga mu Rwanda najyaga gusenga nkabwira Imana nari kumpishe aba bantu ntibavuga ibyanjye ndakwinginze bose Imana iremera igihisha umuntu irabyemera ntagira umuntu ndondora ibyo bakumva ibintu ndi kuvuga n'umwuka ndimo mbese ntibahishurirwa ibikurikira ariko njye umutima wanjye mbizi neza ko ibyo ndimo atari byo rero byaje gukomeza gihe kimwe bwo nihuse ni nk'ibintu byafashe nk'imyaka ibiri nza ino ubwo n'ubundi nanjye nje kurangura njye ahantu ku mana bamwe twasenganaga mpageze numvaga nshaka gusenga pe nkumva nshaka gusenga numvaga sigaye mfite ubwoba numvaga ubwoba bwinshi bwaranyuzuye mbona ko bikabije ariko tubi inyuma gato buriya iyo utinyutse icyaha kimwe n'ibindi byaha byose urabitinyuka namukuruza niba na se na nyina byose bizira rimwe itizo noneho ariko nkumva mfite ubwoba nkajya numva mfite ubwoba bwinshi nkumva mfite ubwoba bwo gupfa mu rugendo nkumva napfa gutyo njya gusenga njya gusura abo bana numva ashaka ko koko dusengana mpageze rero mu gihe nari mpicaye telefoni irampamagara y'umuntu w'i Burundi ndayitaba kumwe nyine ubundi muri discipline niba baguhamagaye uri mu bantu atari ibintu bidera byaderanje abantu ukwiye guhaguruka ukagenda none narahagurutse ndagenda gato njya hanze noneho mfata telefone ndavuga nti allo bite amakuru urakomeye ego arambwira ngo urazi niki urazi ko umugabo wawe yapfuye umugabo wanjye umwana umwe w'inshuti yanjye w'umukobwa wanangiriye iyo nama umwe wambwiye ngo nishiremo ibiyeri twitanaga abagabo n'abagore urumva nyine impamvu nabimwitaga urumva yakundaga kumba hafi cyane ni nk'uduterme twa twarihaye nambwa ni ye ariko kuko wa muntu ngisa nk'usohoka yatangiye kumera nk'ugiye mu mwuka ibi by'ubuhanuzi none kuko numvaga nshaka kumva ikintu Imana ivuga ngira wa wundi niyo niburetse ninda kuvugisha gatondo ngira ngo uhamagare subira mu nyine muri saro aho twa turi kumwe n'abandi wa wundi arakomeza avuga mu rurima ruvuga marangije arambwira tumva icyo Uwiteka Imana ivugana nawe aho hari mu Rwanda hano mu Nyakabanda niyiziye kurangura kuko ni wacu hari mu Nyakabanda atumva icyo Uwiteka Imana ivugana nawe ati Uwiteka aravuze ngo inkuru wumvishe kuri telefone uwo muntu yakubereye igitambo ntangira kuvuga se gute se niko yarwaye agapfa ko ariko bambwiye guti Imana none ima detaye ingerera hahandi wa muntu yambwiye gushyiramo byeri kwaho ariho aho niho mbese uwo niwe wanyishe atuma ndundukira muki mu byara uwo wapfuye none nangira kubwira Imana ni Imana wamba bari ukamuzura wo kabyara wenda kwinginze muzure yitwaga Nadine ndamugira ni wamba bari yoko kukazura Nadine ni wamba bari yoko Nadine yari yaremeye kubyara yaranatwite yapfuye atwite kwereremeye kubyara wamba bari ye ukareka Nadine akabaho batuziyana n'ukuri tuzagukorera mbabarira ntago nzongera gucuruza inzoga mbese bwa bwose ndabuvuga urabizi umuntu uri guti bitabapfuko nabari maravuga birarangira Imana irambwira ngo ngwaye iminsi itatu ubivuye ibijumbura
ariko nsubiye inyuma gato mbere yo kuva i Bujumbura nari maze igihe kinini numva mfite ubwoba nkajya numva mpora mfite ubwoba nijoro nkaba mfite ubwoba noneho najyaga ntekera amakwe akaza gutwara ibiryo ariko igihe cyose banyishyuye bakamfatiraho imbunda duhereze ntumwakire I Burundi bakoresha imbunda ariko burya burya nawe ugezeho wayitunga n'ukuri nyine mpura n'utuntu kutuzazane twinshi ariko ibyo byose byari muri mu mugambi w'Imana rero Imana imiyo minsi itatu icyo gihe dusenga kuri uwo munsi bari bambwe ko umwana yapfuye noneho numva ngize ubwoba nibaskuru nzahava urumva ahantu ba waraguze materiel zose n'ukuri yari restaurant nziza iri class none ndavuga se ibintu nzabigenzane ariko umutima ndibwira reka nzagende ngeyo ku munsi wo gukurikira iyo bagomba gukurikira iyo ari vendredi ngenda jeudi ngenda n'imodoka ya mbere ngera I Bujumbura parking ibintu byose kuko umutima wanjye wahise umbwira ko ngomba gufata vaisselle kuko Imana yari yambwiye ngo uzafata ibyanguye kandi ibyo uzasiga uzakora amasiga urundi nta kindi kintu nabonaga gishoboka sinari gutanga nshaka abakiriya b'amakonjerateri uwo munota ngo nyabone sinari kubona abakiriya b'amabyeri b'amakaziye n'ibiki ngo ibyo mbibone mbese nanjye kubera ubwoba bwo gutinya gupfa numva umuntu upfushije umuntu w'inshuti yawe gutya amaherere naho uhita wumva imbaraga z'urupfu ndabigira ndagenda fata vaisselle amasahani ibisorori donc ibyangushya amasafuriya ibintu byangushya mbona bizima byagira n'umumaro ndabipakiza ndigarura mu Rwanda ubu urumva nagiye jeudi ndabigira vendredi tujya gukurikira iyo samedi nahise ngaruka mu Rwanda kiriyo nyine bavugaga ko yapfuye yishwe n'umutwe urumva nta kindi kindi bari bazi yari yishwe n'umutwe kuko yarwaye nk'uyu munsi nimugorora barapfa yishwe n'umutwe yaratwita inda nk'iyameza arindwi ngarutse mu Rwanda rero urumva naje mpinda umushyitsi nza noneho numva ntinya Imana pe kandi koko narayitinyaga nigengesera ndongera ndakizwa urumva na ba bantu bose b'inshuti nari nabaretse urumva nari mbaye nkuje bundi bushyashya noneho nje mu barokore kereka abo bari bumvishije ibyo abandi ntabyo bari bazi urumva nahise njya mu itorero rimwe ryitwaga SLC yari iyobowe n'umupasiteri witwa Haguma yari itorero pe ryiza ryabaga hano hafi ya Tarafi Pro I Nyamirambo ahantu bitaga mu miseke ndijyamo wabonaga ari itorero riciriritse rikivugiriza za ngoma zo hasi pe bitewe n'uburyo nahindaga umushyitsi imbere y'Imana numvise ariho hantu ngomba kujya niho nagiye baramfasha yari umunyacyangugu ugira umwuka wera w'Imana ukubwira akakubwira n'ibyo unaciye hasi bikamenyekana mbese yari afite umwuka wa kujujubya ku buryo ubwawe wigarura mu murongo ariko byabaye byiza ko byaramfashije habagaho ibihe byo gusenga no kumva ijambo ry'Imana cyane.